Abahanga bavuga ko umutima utajya wumvira amategeko. Nari nzi ko rero nzabasha kuwutegeka, ariko byarananiye. Icyo nise rimwe gusa cyahindutse urugamba rukomeye, ndetse rwo guhindura ubuzima bwanjye. Kuri uyu munsi nkaba ntagishobora gukontorora amarangamutima yanjye. Nitwa Diane, nk'uko nababwiye mu gice cya mbere, kandi uko iminsi igenda ishira ni nako amahoro yanjye agenda aba make cyane. Ku kazi ibintu byose byarahindutse burundu. Aho twahuriraga nk'abantu basangiye akazi, ubu haje amarangamutima atuje, ariko kandi nanone amarangamutima umuntu yakwita akomeye cyane. Iyo rero namubonaga cyangwa se iyo mbona uyu musore, umutima wanjye urateraguza, mbese ukamera nk'umuntu uri kwiruka ibirometero n'ibirometero. Iyo kandi nanone adahari, numva hari icyuho, ndetse nkumva mu mutima wanjye, nkumva mu maso yanjye ari ibintu nkeneye kubona, nkumva ari ikintu nkeneye gutekereza, nkumva hari icyo isura yanjye cyangwa se icyo bita face yaba ikeneye kuba kiri imbere yacyo. Gusa nanone nagerageje kwitandukanya nawe. Nabwiye umutima wanjye uti: "Birahagije", ariko umutima wanjye ntiwumvaga, ndetse ugakomeza umatiriza ati: "Erega komeza kure, ntacyo bitwaye." Buri kiganiro gito rwose tugiranye cyabaga nk'umuriro wiyongera bucece, ndetse uwo muriro ukagurushaho kugurumana mu mutima wanjye. Amagambo make, uko amagambo, ijambo ryaba rimwe gusa, ndetse ijambo rikaza rigacengera mu mutima wanjye, rikarushaho kuba mbese wagira ngo ribaye interuro cyangwa se ribaye nk'aho ari inkuru yose irambuye. Umunsi umwe naricaye, nafashe ikirahuri ndireba. Mu kwireba mu kirahuri, mbona isura yanjye itari Diane wa wundi narinzi, Diane wa mugore wari ufite umugabo wubaha, wari ufite amarangamutima ndetse urukundo ruhambaye, akunda umugabo we n'abana be babiri. Ndetse mbona isura yanjye yatangiye guhinduka. Ni nako ako kanya amarira yatangiye gutemba mu maso, ndetse ngishakaho ibisobanuro, ariko ibisobanuro nkabibura. Niko ako kanya nahise ntangira kwibaza: ese nari nzi ko bizarangira gutya ubundi? Oya, nari nzi ko nibura ari akanya gato kishimisha mubiri, ariko byahindutse umutwaro uremereye umutima wanjye. Ubundi hagati yo gukunda no kwicuza, ahangaha niho ndi kuri iyi saha. Ndi hagati yo gukunda no kwicuza, ndi hagati yo kwifuza amahoro no kuyabura. Nanone kandi sinzi kugeza iyi saha inzira ndimo. Ese iyi nzira muri rusange izarangira gute? Ubundi abenshi bavuga ko urukundo ari irindagira ry'ibitekerezo. Rero nanjye kugeza iyi saha umutima wanjye wararindagiye, ndetse ibitekerezo byanjye byararindagiye, kugeza naho ku kazi ubu ngubu umuntu wese wambona abasha kubona ko akazi ntakigashoboye. Ahubwo ndatekereza mu minsi mike ibi bintu bishobora kuzamviramo ingaruka yo kubana na serivisi mu kazi, cyane cyane ko niyo haje abantu bakeneye serivisi ku kazi, mbese cyane cyane iyo ari igitsina gabo, manza kwitegereza nkamureba, nkavuga ati: "Ese uriya yaba ari wa musore nikundira?" Ibaza ibyo bintu byose bikanza mu mutima wanjye kugeza iyi nshuro. Rero kugeza kuri ubu ngubu ndumva ukwihangana kwanjye kugeze kure, ndetse nta nubwo kunagishoboka. Reka mbabwire ko iki gice cya kabiri tuzagicumbura igice cya gatatu, ndetse ari nacyo finale. Reka ngushishikarize kuba wareba aka gace gakurikira, ariko nawe ureba kano gafilime. Inama zanyu zirakenewe, kubera ko njye nari nibwira ko ari umukino w'akanya gato cyangwa se ishimishamubiri, ko ari mbese ari akantu ko kumwenyura gato cyane nkibagirwa byose. Ariko uko iminsi yicumaga niko umutima wanjye warushagaho kumwifuza. Nageze aho ntangira kwanga kwireba mu ndorerwamo, cyane cyane ko iyo nirebaga nabonaga isura ryanjye Diane narahindutse, ndetse nari ifite urugo rwiza, izina ryiza ry'icyubahiro, umugabo wanjye ari umugabo wubashywe ndetse ukomeye. Ariko ubu mbona byose byarabaye umuyonga, kubera ko Nanjye ubwanjye mbona naramusuzuguje cyangwa se naramusuzuguje, ariko umutima wanjye wari umaze gutwarwa n'urukundo rutari urwanjye. Icyantangaje kurushaho gusa ni uko niyo nategerezaga kwigira kure kure ye, ngategereza mbese kuba namuhunga, umutima wanjye ukanga kubyumvira ubwenge, kubera ko nyine umutima ngo burya ntabwo ujya wumvira amategeko. Uyu munsi rero sinshobora kuvuga ko nabyicuza byoroshye, kuko n'ubu ndacyamwibuka kandi nzi neza ko urugamba nyarwo rutarangiye. Mu gice gikurikira ndaza kubabwira umunsi umwe nahisemo gufata icyemezo cyahinduye ubuzima bwanjye, ndetse ni mu gice cya gatatu, ari nacyo gice cya nyuma cy'iyi nkuru yacu ya Diane. Nankubwira ngo reba neza ko wakanze kuri buto ya subscribe, like, share na comment, byose ni ingenzi, hanyuma dukomeze kwibanira mu nkuru nk'izi z'urukundo. Nankubwira ngo wowe ufite uwo ukunda mukomereho, ndetse nawe ufite umuntu ugukunda nawe mukomereho. Nkubwira ngo cawo cawo, komeza ugubwe neza. Covered neath a heavy frost. Broken heartbeats play their tune in the silence of our night. Every truth I try to find, covered neath a heavy frost. Broken heartbeats play their tune in the silence of